wa Kigali muri iki gihe cyaguma mu rugo amaduka acuruza bimwe mu bicuruzwa arafunze nta rujya n'uruza rw'abaturage imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ziraparitse muri gare zo mu mujyi nta nyoni itamba abatuye mu mujyi wa Kigali abawukoreramo n'abawugenda bavuga ko ibyumweru bitatu bamaze bari muri gahunda yaguma mu rugo byabahaye isomo ku buryo batazongera kujenjekera uwo ari we wese uzarenga ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 yirengagije ingaruka yagize ku banyamujyi muri ibi byumweru bitatu byaratuvunye ariko kubera gahunda y'igihugu kugira ngo tubashe kurwanya iki cyorezo cya coronavirus byabaye ngombwa ko tuguma mu rugo isomo umuntu yakoramo nuko umuntu yagombye guteganya mbere y'uko ibi bibaho hano hose abagakingwa abantu ari urujya n'uruza n'imodokari uburo no kunyuranamo na moto n'icyo byose iyi nzira kinzi irira kinzi isomo ryaduhaye nuko twutirinze muri biriya bihe bari badukomoreye noneho bigatuma ubwiyongere bw'abarwayi bugaragara hano muri iki gihugu mu buryo twari tubayemo wenda bitewe nuko twari turimo dukora turi benshi cyangwa icyo ariko bakaduha iyi lockdown igatuma wenda covid igabanuka ariko nanone covid idusigiye ibibazo bikomeye hari ukwishyura imisoro hari ukwishyura banke abantu bamwe bari bafite ibintu bimwe byabaye expired kubera nta bakiriya intara zirafunze urumva nyine ibibazo byo birahari ni byinshi bagakwiye kwambara neza agapfukamunwa bagakwiye guhana intera hagati ya metero ndumva ibyo ngibyo babashije kubikora rwose corona twayitsinda abantu bari batangiye kwirara nk'ubu nganje narinzi kuguma mu rugo itazongera ku ubuyobozi bw'inzego z'ibanze buributsa ko kuva muri gahunda ya guma mu rugo muri uyu mujyi wa Kigali bitavuze ko icyorezo cya COVID-19 cyarangiye burundu ngo ahubwo bagiye gushyira imbaraga mu kwegera abaturage no kubakangura kukirinda nukumvira ikindi cya kabiri ngira nk'uko mwagiye mubibona mu ishyirwa mu bikorwa by'amabwiriza hari byagaragaye ko abaturage bagiye bateshuka ugasanga hari twagiye dufata barije amasaha yo ku yo gutaha harabo wasangaga bari muri tubari mu ngo ngira ngo twageze nka kese zigira nko murenyi hano ubwo binavuga ngo ubwo covid yagabanukaga hafashe ikibazo cy'uko tuva mu rugo dutangira gukora imirimo igenda neza ariko nkuko wabibonye ubwo iyi ndwara yagendaga yongera abarwayi bagenda baba benshi leta itureberera dukunda yacu ifata ibyemezo by'uko dusubira mu rugo ubu rero isomo mu by'ukuri igihe turamuka tuvuye mu rugo dukwiye gukuramo ni iki cyambere korona iracyahari umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko ibi byumweru bitatu bishize byabasigiye isomo ry'uburyo bagomba gukoramo n'ingamba nshya bagomba gushyira mu bikorwa mu kurwanya abarenga ku mabwiriza yo kurwanya COVID-19 ni abantu bagiye bagaragara hirya no hino mu tubari bafashwe nabo benshi cyane bahumengera ngo hafi za 60 hirya no hino ndetse no mu ngo nabahuraga kandi ari igihe cyaguma mu rugo basabye impushya byumvikane ko dufite akazi gakomeye ariko abaturage bumve ko ntabwo ari inzego z'umutekano gusa ntabwo ari inzego zibanze gusa uruhare nabo ni urwabo rwo kugira ngo bumve icyo birinda n'iki guma mu rugo ijyaho kubera iki umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubuzima Dr. Impunga Tarsis avuga ko gukomorera bimwe mu bikorwa byo mu mujyi wa Kigali na gahunda ya guma mu rugo muri uyu mujyi byatewe n'impamvu zitandukanye zirimo n'uko imibare y'abandura yagabanutse ariko ngo haracyari impungenge mu gihe cy'icyorezo kigihari abantu bavuye kuri hafi 367.75 ku munsi tugeze hafi ku 150 mu gihugu hose muri Kigali tuvuye kuri 198.97 hafi 200 tugeze kuri 50.66 ibyo ni ikizere kigaragaza ko imibare ko kwirigena igabanuka bitanga na bwa byo ko n'abarembo bajya kwa muganga bagabanuka ariko niyo ndebye mu tere nabyo nicyo kimwe nawo urabona ko imibare igenda igabanuka hari tere ubona ko bavuye kuri batatu bageze kuri batatu ahandi bamaze kugera kuri zero ubwo nuvuga ngo ni wa wundi warembye cyangwa se nabo bapinye twabonye batagaragaje ibimenyetso ariko nanone n'ikindi kiza nuko n'abakira bari kwiyongera iyo urebye imibare y'abakira muri byo gatatu twari dufite hafi 49 gusa ubu tugeze hafi muri 430 bagenda bakira iyo nayo n'indi ntambwe nziza nanone kandi n'abapfa baragabanuka twari tugeze kuri hafi 10 ku munsi ubu tugeze muri 2-3 ibyo byose ni ibintu bigaragaza ko
indwara igenda icogora abantu bagenda bahangana nayo niyo urebye n'abavurirwa kwa mu bitaro bitandukanye nabo mu bari bagabana kugenje n'abavurirwa mu ngo Ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Professor Shyaka Anastase avuga ko muri ibi byumweru bibiri biri imbere agiye kubahirizwa amabwiriza mashya yo kurwanya icyorezo cya COVID-19 ntibisobanuye ko inzego z'ibanze zikwiye gusinzira ahubwo ngo hakwiye gukazwa ingamba imikorere n'ubukangurambaga nubwo gumamira ugivuyeho ariko dufite n'abarwayi bayo ba COVID bari mu mago bakurikiranwa bari mu mago ntabwo biturimo kuvuga byo kuguma mu rugo irangiye abo ngabo ntibibareba utaza kugira cyo gasanga abantu bari barwariye mu ngo ejo nabo kwa mbere barakonkobotse bagiye kugura ibishyimbo n'ibijumba mu isoko rya Kimironko ntibibaho bose bagume mu ngo inzego z'ubuyobozi n'iz'ubuzima zibegereye zibibutse ntabwo twifuza ko nyuma y'ukwezi cyangwa abiri twongera tugasubira muri guma mu rugo kubera ko twahuriye ahantu mu masoko twahuriye ahantu mu maduka manini twahuriye ahantu hahurira abantu benshi muri za gare tukabura uvunga nzoka kwirinda bikatananira ikindi nasaba ariko no kujyaho hose si ngombwa ntabwo ari itegeko ngo nibaguma mu rugo ivuyeho ngo ejo mu cyakare nzinduke ntangire ngeza hirya no hino mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali maze nguruka gusa kandi ntacyo ngiye kureba ntacyo ngiye gukora ntabwo ari itegeko ngo abantu bajye mu masantre y'ubucuruzi bajye muri za gare bajye hehe ntangende bafite nta byangombwa cyangwa ikindi niyo waba ufite ibyangombwa bigusaba no kujyaho hose niba ari urugendo washobora kugenda nyamara bishoboka waburetseho Inama y'abaminisitiri yateranye tariki ya kabiri Gashyantare mu byemezo byayo yakomoreye bimwe mu bikorwa by'ubucuruzi n'ingendo hagati y'umujyi wa Kigali cyakora guhera kuri uyu wa mbere ingendo zihuza uturere n'uturere n'umujyi wa Kigali ziracyafunze insengero utubari ndetse n'amakoraniro n'ibirori ibikorwa by'ubucuruzi byakomorewe bizajya bifunga ku isaha ya saa kumi n'imwe mu gihe ku isaha ya saa moya abaturage bose mu gihugu bazajya baba bageze mu ngo zabo Jean Paul Turatsinze I Kigali.